Ntabwo nabishakaga, ntabwo. Ndamubabaje, ariko ntiwabishaka. Ariko kiri no kurira, kiri no kurira, ariko kiri gufata mu mugongo. Ahubwo rero ko atanzara. None se urababaye cyane? Ngo rero ko naki. Si urababaye? Akantu kizicaza. Ndamubabaje, ntabwo ababaye cyane, ariko uyu mwana azi kwakitinga mwa bantu. Baraza barazi kwakitinga agahinda. Yewe data we, sinazi kwakitinga. Inzara zitanu nk'umusha. Ijisho ryawe, Mana y'isi ni Ntabwo sinazi kwakitinga. Sinazi kwakitinga. Reka tubirebe. Ugiye muri subiramo. Yewe, nagiye kureba ese Gute bazi? Azi kwakitinga. Urumva? Ntabwo ntibyemera. Reka turebe niba nawe Azi kwakitinga. azi kwakitinga. Abantu muri guhamagara ninde? Ndakuva sinarariza ijisho riratukura, si cyawundenzeho mwana wawe. Wabonye inkuba y'igihugu. Ntabwo ndi kuzibaho, ahubwo bari kumanira. Sine, usibye gera ukoreshe. Sine, usibye kuba ukubitwa muri filime, waheruka gukubitwa ryari mu buzima busanzwe? Mama nikagukubita. Mama Niki nawe yaragucatse. Nyine. Nyine ndikuvuga mu buzima busanzwe. Mu buzima Mu busanzwe. buzima busanzwe. None se wishyura angahe mu kubikubye? Oya, yazane. Oya, ndikubeshya gutsiraga, ntabwo nakwishyura umurongo mukubita. Ese Reka reka. urushyira umvishe ndi mu gikari. Oya, nkubise urushyi rurumira. Ibara rya sine. Ibara rya sine. Oya. Amaraso ari kuva. Ahubwo arashushe mazi. Za amazi umusize. Watumiza amazi y'ibarafu mata umwoza. Umwoza. Yesu. Ushushanyije. Yahise avuga ngo waba Abanza uretse. Ahita ajya kwiyogoshesha. Uramubwira ngo nutabyere urayakuba kabiri twegura. Ntabyo, ntabwo. Uri kumva areba ukuntu ari buduheveni kandi tubikoze kubera intego, amenya ko ubateza agatambaro. Ntabyo, ntabwo. Ese ibyo wayampaye mwogoshesha. Wowe. Wowe se n'ubundi ko wiyogoshesheje. No, ni umuntu wari ufite umusatsi muremure. Ungana n'uyu. W'umudamu. Aha ni nkandi washetiraga ngo nogoshe hejuru. Ahita haza wiki? We wahita. Haza uruhara. Abikora ariko. Zabatse. Naba niba naba. Ariko. Naba ndi mubi kurya hano naho amazi nkayanywa. Izina ry'Imana niyogoshesheje. Noneho ubwiza bwawe ni umusatsi. None se Umugore ari wo musatsi nawe. Barabatwaraga. Ukabatwara. Umva se, ngiye kukwereka, ngiye kukwereka. Ngewe ibintu birambabaza. Muri Tour du Rwanda birambabaza. Iyo dutwara amagare, nzi igare kubera iki? Ari amarushanwa yabaye. Njye ndajurira, ngomba gutwara iri gare, ayo ngaya nzayatwara. Amakiza. Amafaranga ya Tour du Rwanda. Ntugonge kamera. Ngomba. Ni bande bagiye basenga? Wowe kubashishije. Ntashara rimwe. Mubise urushyi rurumira ibara. How are you? Funny in you. Ese Funny in you. iyo bavuze nk'Imana iturebye ngo ibona ari uturabo twiza duteye ahantu, bishatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga yuko nyine Imana itureba neza. Ese Na wa muntu ubuzima bwariye reka mbanze mbabaze. Umaze nk'iminsi 3 atarya. Suriya ari kubaza ibi. Gutanga icya cumi mu rusengero si itegeko. Oya. Njye ntacyo. Ariko oya, wenda ntuzagitanga, ariko umva se, oya nyine umva ikintu ushaka kubabaza. Nk'umukobwa w'indaya wasambaniye amafaranga Akagenda agatanga agatanga icyacu. n'icya cumi, Ayiwe. hari icyo bitwaye? Oya. None se uratandukanyiriza he? Ubwo ni umuvumo kandi bidasubirwaho. Yego se? Ayiwe, ibyo ni ibiki? Noneho abantu ariko narumvise kera itegeko ryo gutanga icyacumi hari hariho abarewi, uri kumva abarewi bwari ubwoko bw'Imana buba mu nzu budahinga. None ubu njyewe nje hano ku ishuri nkoreye udufaranga twanjye ndagukobokeye udufaranga tw'icyuzi turabonetse, pasiteri afite vewe itagendamo gute ndi bujye iryo ni ishyari, ni ishyari ryigize pasiteri ntagenda yicara mu rusengero, yicara mu rusengero uramuboha kera. Aho tuba tuzi ko abakinnyi baje. Director arababaye, ureke kumubabaza, uri kumva nyine iryo ni ishyari, ishyari ry'iki se? Kuba afite VWT umva ntabwo uri kumva ikintu gusobanura. Sana hano ndebe ko nanjye ngimwe iyo wibeshya zukanyema maze tukareba. Iri ni barafu. Ice. Ni barafu nyine nyikuyemo hejuru hamwe hakonja. Ubwo ni nkaho ariyo uri kugira barafu. Ubwo ishizemo. Ni ukuvuga ari kukuramo nuza isi nyayo. Barafu. Iki kintu uteruye ni igikikazo. My dog. My dog. Ntabwo kari koga ashaka dog kawe. Rambo. Rambo. Wowe dore n'indi kamera yanagufata wowe. Urumva amara Yesu imyaka 12 twaramenye ko yagiye mu rusengero hagati y'imyaka 12 na 30 bongera kumuvuga afite imyaka 30 hagati aho yari ku ishuri. Oya cyari ari gubaje. Kandi uzi ko nako kajugunya ibyo bintu bikuye. Ariko ntabwo byanditse. Ngenda bizi mani nuvuga ngo yari Joseph yari umubaji wa bien, urumva wa danger. Kandi Yesu yakurikiye umwuga nyine wa sekwa. Kuko nubwo yari kandi ngo kira gihe ngo wakurikirana ngo umurimo wa se yarawukoraga of course. So rero yari muri ako kazi yarakoraga nyine bakinjiza amafaranga. Ubwo yamaze imyaka akimara kugira je pense que niwe yagize 33 yakoze ibintu mu myaka 3 gusa. Okay, 33. Kubera kuri 33 ayigiye. Umuntu ntaragaruka. Mu minsi muri iyo 33 muri iyo minsi iyo myaka 3 harimo imyaka 40 harimo iminsi 40 atari. Hari none se muri iyo minsi harimo iyatarize. Ikibazo. Abantu nsobanuriye bahise bajya. Bari muri toilette. Yaboro yangira kugenda ibaye iyi. Ese uzi n'inzoga? N'inzoga? Mane kugira dukoresha dukora. Umunyenga kuko umunyenga nari busoko. Ntabwo mbizi ariko uragisohoka. Uwatwara ukagira mu rugo. Icyane. Ase nihe utajya mana. Igare ngiye ikintu cya mbere nzarumva nzi. Je, ndarizi ariko nanjye ndarizi. Noneho sheje urumva uriya muniga wanjye yapfiriye ku igare. Nta kintu kitaguhitana pe. Urumva? Mani igare nta protection ifite. Iyo uguye ugwa nk'amasama. Ikintu cyose. Moto. Mani umukinnyi wongera kuzana ibintu byose. Man. Ask him. Umva se. Watije abana igare man. Bararize. N'ibyanjye ntabwo nshaka kuvuga. Reka nkwe.